Neringa bo kina music irarenze cyatari mukanya gatoya mbonye mwiteretse ahantu ikiri wowe Mutera Knowless Goruma wano ndetse na Platini P umeze neza umuryoshye none se nganje umufana wanyu mba joininge dusangire akumugoroba ahantu harakora ikofi nyamara usigaye ugira ubusambo byatari utaraza muri Kina Music twarasangiraga twararyaga twaranywaga twarabyinaga none wowe dore ibintu utangiye kuzana Miringabo ndaza kubibwira manaja wawe Kirima azakwirukane Lukaram Neringabo hose hose nahabonye harimo ibintu bisa neza kandi birenze none se ni iyihe mpamvu ngiye ngo ndebe aho ngaho ese wabona icupa mureshya toka sha utangiye kunyibutsa ko ndi umukene yego ndabizi ndi umukene ariko ubuzima burahinduka uyu munsi ndi hasi ariko ejo ndi hejuru rero ibyo bintu bindi utangiye ntabwo ari byiza mu kinyarwanda cyiza baravuga ngo nta birori bibura abavumbyi bishatse kuvuga ngo njyewe ndaza kuza umuvumbyi uje kurya no kunywa basi byo urabyemera izo uyu munsi nakuvumba rata Platini P aka Baba AP umuntu bita Neringabo yanganiye ahantu hose yanze yuko nza mu birori cyangwa kuvumba byose byose yabyanze none se rata we kuri umwana mwiza wantumiye nkaza kurya no kunywa hararya umwana ufite nyina mu izina rya Yesu none se umuntu utamufite ariko afite papa we ntago ari burye cyangwa ntagaze udafite na nyinya ndumva bikaze birakomeye na wowe na Neringabo mwese muri urabana babi barike nigendere aho mutanyanduza n'ubugome bwanyu ibintu byo kurya mubikike Yesu wewe none se mama Butera Jeanne ndagufana uratwika ndanakwemera basi wowe waretse mwaza mu kirori cyanyu ninjiramo byonyine kwifotoreza no ku icupa ryawe hari icyo byaba bitwaye nabyo kwifotoreza ku icupa ryanjye Butera Knowless nyamara dushaka amafaranga yarakaze no kwifotoza ku icupa ryawe ibi kibazo ubikigire sha urarenga Knowless kubera iki wanze ko nifotoreza ku icupa ryawe ese nsa nabi ndarwaye mfite ikihe kibazo mbwira igicupa ubona ryagura ikibanza cyawe yego ye wansuzugura nawe urakabye ikibanza sha uransuzuguye gusa ikintu nagusabira ku mana ikomeze gutembereze mu mazi magari buhoro buhoro none Tom Cruise ndakwemera ndanagufana uranatwika byatari mu muziki wacu umazemo n'igihe ariko Neringabo Butera Knowless na Platini P bangigiye banze kunza igitaramo cyangwa mu kirori cyanyu basi wowe waje kunumera
niyo nawe seriva hari iribi jira ni uri bun serive okay aho ngaho nakibazo naribe basi reka basi nze kuza kubavangira umuziki sibyo bayingana kuri tante bafatemo Tom Cruise nawe se utangiye kunyigarika noneho ndabaho gute nawe ari we wenyine nizeraga birakazi basi se ikintu cyonyine nze kuza kubasetsa uyu munsi ni ruturu dusetsa yekuye sha naniri ngabo na butera Norris na Platini P na Tom Cruise mwese muri urabana babiri reka mbarike imana izabahana nigaramiye none se igoro mabano ni wowe wenyine usigaye kuko bose bangigiye birenze ariko banza wumva amabwiriza ngiye kuguha nuramukunya ngiye kuza ngewe nawe ni mbiri mbiri haraza guca wambaye ariko nunyemerera nkazi biraza kuba ari sawa ngaho fata umwanzuro urabizi badbona miyaga sawa ubwo ngubwo ngewe nawe tugiye kureba imbwa ninde umugabo ninde ndaje gato cyangwa bounce aziterure nibuzanyemo izindi mbaraga ubwo ngubwo wubaye imbwa nata pretend p kugira ngo umuntu aze mu kirori cyanyu cyangwa mu birori cyanyu ni ikihe kintu umuntu basi yagukorera cyangwa unyite papa icyo ufata cyose ndakumenya noneho si wumva ko uvuze akantu keza umuntu yakunda ahubwo mbwira akandi kantu umuntu yagukorera ndagukoma akazi ko kunsetsa ni wowe papa wanjye n'ikirenzeho ushaka cyose ko nzakigukorera nzakigukorera sawa urakoze Hola, my people, my cousin Premino Video. Video challenge, eating, set a limita. Photo, so guys, you're in the pretty platform. We have telenoticing with the most important thing of money, very much. We're looking for camera series, give it a bit, like, comment, share, and the best of the way. Can you guys get it? Zero three B Baba Chimo Prakriti Tom Close Meringabo Igor Babano so that there are no different platforms are what we care over the many Maka Nagaru Katrina Cha Yes Chatumye bamukomera nibaza yuko ari feva imana cyo ni cyambe kuko nizera imana nizera ko nibiba byose ari kubera yo hanyuma noneho nyuma y'imana nibaza yuko maybe abakunda ibyo nkora twahuje imyumvire hanyuma nkaba ibyo nshobora gukora nisanga hari benshi navugiraga cyangwa se hari benshi bisanzemo bikaba bituma nyine nubundi tumeze nkaho imitekerereza rimwe kuko iyo umuntu akomeza aguma kuri uwo muntu nuko imyumvire ye kuko by inspired n'ibintu bitandukanye hanyuma nk'expressinga ibyo ngibyo byari bindimo iyo mbishyize hanze akagira uwiyumvamo nuko byanze bikunze hari uwo twari turi kubyumva kimwe so nibaza ko igituma rero baba nkiri kumwe n'abankunda hari uko imyumvire arimwe ariko nasanze nyine ibyo mbahereza bahita basanga ari byo maybe bashakaga kumva cyangwa se bumva bibanyuza umutima mbashimira cyane rero kuko iyo myaka waruvuze yose twarabanye kabisa nabonye urukundo rukomeye rw
rw'abantu rukomeye cyane cyane ndi grateful ku kigero cyo hejuru cyane. Okay, w'umu mama cyane cyane ko nuko kwezi turimo ari kwezi kwahariwe abagore, knowless abamerewe ate mu bihe byo gutwita n'ibihe byo kubyara? Ibyo ni ibihe byombi ukunda kugira ibanga, uraza no kutubwira impamvu. Bamerewe neza. Bamerewe neza. Kuko njyewe ntabwo nari nakubona rimwe ribaho twite. Ariko wanza ari umunsi nana twahuye tu. Mbere yuko Clement ajya muri Amerika gukorana indirimbo. Yari agiye muri project yo gukorera indirimbo. Sinzi niba ubyibuka. Duhurira hehe? Hari umunsi naje hano ntitwabonana. Icyo gihe nakoranye na Clement hasi muri studio. Nari mbibarije rimwe icyarimwe. Ni ibihe byo gutwita no kubyara. Kubyara tuvuga n'uriya munsi wo kujya kwa muganga no kubona ubonye umwana muzima. Kubera iki uhitamo kubigira ibanga? Ntabwo ari ibanga, ntabwo uhitamo kubigira ibanga. Reka ngo ari amafoto mubona ya Knowless yarabyaye. Kwa kuko nimubona ahagaze. Ujye mumenya ngo hashize nk'amezi atanu. Niko bimeze. Ariko urumva ntabwo ari ukubigira ibanga, ahubwo ntabwo ibintu byose bigomba kujya kuri social media. Abo tuhura mu buzima bwa buri munsi, abo tubana mu buzima bwa buri munsi baba babizi. Ariko noneho hari ibintu byanze bikunze, nubwo uba waremeye yuko ubuzima bujya kubangama, uba waremeye. Ngufashe shyiramo kakandi kamanura hano hasi. Hano. Nari mvuze ni nubwo uba waremeye ko ubuzima bwawe hafi ya bwose bujya hanze ukabufatanya n'abandi bantu batandukanye abo uzi n'abo utazi, ariko byanze bikunze ugerageza kuba hari ibyasigara, ibyaba bwite, kubera ko sinibaza umuntu ubaho udafite ubuzima bwite uko byamera. Nk'ibyo ngibyo rero nibaza ko ari ibintu cyane biba ari by'umuryango, ariko inkuru ibaye nziza uwo mwana akagera ku isi, noneho biba ari inkuru ushobora gusangiza abantu benshi batandukanye. Ariko igihe bikiri muri process, nibaza ko ari bwite bigomba kugumaho byacamo, ugashima Imana ukabwira n'abantu ababishoboye ukagufasha gushima Imana. Ntabwo ari uguhisha, nuko nibaza ko bigomba ku. Okay, ni n'uburenganzira bwawe hanze yuko tukuzi nka Knowless Butera. Knowless, kubera iki wanze ko nifotoreza ku icupa ryawe? Ese nsa nabi? Ndarwaye? Mfite ikihe kibazo? Mbwira. Ahubwo ngubwo njyewe nawe tugiye kureba imbwa ninde, umugabo ninde. Ndaje gato.